wacu 5 kuri 5. Aha ni ku Muhamagaro TV Sam, naho njye wumva ndi Ngoboka Miriam Theo. Nguhaye ikaze mu kiganiro. Ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umusore mwiza rwose, ntari namenya uko nanjye yitwa. Ubu bagiye kunyibwira n'abatumirwa muri rusange. Watangira usuhuza abadukurikiye, ukanatwibwira, tugakomeza mu kiganiro. Ya, Tegereza. Murakoze cyane kumpa umwanya wo gufatanya namwe, umwanya wo kuba twavuga Imana. Amazina yanjye mbere na mbere nitwa Nzabonimana Joseph, nkaba nkunda kuramya no guhimbaza Imana. Ya, murakoze cyane kumpa umwanya hagati muri mwe. Muri make ubu nicaranye n'umuramyi. Yego. Mu gihe uvuga wiyegereza mikoro. Umaze nk'igihe kingana iki muri uyu murimo w'Imana wo kuramya no guhimbaza Imana? Ya, maze imyaka igera muri 5 nkora umurimo wo kuramya no guhimbaza Imana, aho naririmbaga mu makorali atandukanye, ndirimba muri Ecole du Dimanche, ariko nkumva ko hari umunsi umwe nzavuga Imana mu buryo nyine bugaragariye amahanga yose, kugira ngo ubutumwa bw'Imana cyangwa Imana yamamare. Yego. Hanyuma rero waje kubona icyo wifuzaga uri kukigeraho cyangwa wakigezeho? Ya, ntabwo nari nakigeraho kuko nsa nkaho ndi gutangira, ariko njya numva bavuga ngo gahoro gahoro nirwo rugendo, kandi intambwe ya mbere burya niyo irushya. Izindi zose Imana yatwemereye kuzitera ikadufasha. Abantu benshi usanga bakunze kuramya no guhimbaza Imana, ariko ugasanga batabishoboye. Wowe urabasha? Ndabasha cyane kandi ndanabishoboye, kuko nibyo bintu nkunda cyane, nibyo bintu nkunda. Buriya ntabwo najya kubeshya Imana kuko ibizi imitima yacu. Mu bintu nkunda gusenga birimo, ariko twagera ku kintu cy'imiririmbire, ntabwo nari nagera ku rwego nifuza, ariko ku kintu cy'imiririmbire cyo numva ko ari ibintu byanjye kurusha ibindi bintu byose bibaho. Akaba ariyo mpamvu navuze ngo bibaye ngombwa nafata umwanya mwiza nk'uyu nguyu, nkaba nafata akanya nkaramya Imana. Wanyemerera wenda mbere y'uko twinjira muri ako gahe keza ko kuramya Imana ndetse no kuyihimbaza, tukayiramiriza mu isengesho? Yego. Tangira dusenge. Ya, kaduce bugufi imbere y'Imana dusenge. Twongeye kugushima Nyiringabo Imana yacu, tuguhimbarije impuhwe zawe nyinshi n'urukundo tugirira uko bwije n'uko bukeye. Ntabwo uhwema kuturengera, ntabwo uhwema kutugirira neza nubwo turi babi rwose. Ubuntu bwawe bwinshi n'imbabazi zawe biduhoraho. Turagushimye Yesu, wowe wabonye ko ibitambo by'ibimasa, inuma z'intungura n'amapfizi y'intama bitagikwiriye gucungura ubugingo bwacu. Ibyo byose ukabisohora, ukinjira wowe ubwawe, ukaza ukamena amaraso ku musaraba kugira ngo twebwe tubashe kubona ubugingo, twebwe tubashe gucungurwa. Igihano kiduhesha amahoro cyose cyaturutse kuri wowe Yesu. Turabigushimiye rero, turabigushimiye. Ariyo mpamvu dufashe akanya nk'aka ngo tukuramye kandi tuguhimbaze, tuvuge ineza yawe Mana. Kuko mu bo wagiriye neza dufite ibihamya byinshi, dufite ibihamya byinshi by'ibyo wagiye ukora kugeza n'uno munsi wa none. Uracyaturinze, turagushimye. Turi mu bihe byo gusoza umwaka, ntabyo twakoze byiza kurusha abandi byatumye twebwe ubwacu turinda, ntabwo twari beza kurusha abandi byatumye twebwe ubwacu turinda, ahubwo imbabazi zawe n'urukundo rwawe byakomeje kubana natwe. Nubishimirwe Kirisito kandi nubihererwe icyubahiro. Dukomeje kuba imbere yawe rero tugushima, tuguhimbaza, tukuramya. Twemerere ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mu izina rya Yesu Kirisito, duhamagaje ubwami bwawe ngo buze bube kuri twe, kuko waravuze ngo mbere y'uko tugira icyo dusaba, ngo tumanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka. Duhamagaje ubwami bwawe ngo buze hagati muri twe. Duciye bugufi, bushyirwe hejuru, kandi ukomeze utegeke kandi uganze, kuko uri Imana igira neza. Mu izina rya Yesu Kirisito. Amen, amen, amen. Hanyuma wenda abadukurikiye bataza kugira ngo ndi kugenda mbicisha amatsiko, gira nka kamwe dushyiriraho twumve. Ya, murakoze cyane. Gusenga kwanjye kukugereho, manurama horo yanjye, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi. Gusenga kwacu kukugereho, mu bihe byose umbe hafi, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi. Haleluya. Umugisha wawe, kuko utanga nta mubabaro ubamo, unkomereza amaboko, kuko nshobozwa nawe imbaraga, umpe ku mugisha wawe, Mana we, kuko nshobozwa nawe imbaraga, unkomereza amaboko, kuko nshobozwa nawe imbaraga. Haleluya. Mana ishimwe, Mana Amen. ishimwe, Imana ishimwe. Rero nubwo ntazi kuririmba, ariko ndafashwa. Naringiye mu mwuka. Nubwo ntazi kuririmba, ariko nama mfashwa. Aya, kuririmba ni byiza, kandi hari izindi mbaraga bigarura mu muntu, hari izindi mbaraga bigarura mu muntu, hari no kumva nyine umuntu yongeye agaruye ibihe byiza muri we. Ariko wenda tutaragera kure, Yego. Nagiye ndeba ukuntu ugenda umanuka, ukuntu ugenda uzamuka, kugenda uhamiriza, kugenda uri kwiyumva gute? Sinzi ukuntu nabivuga, sinzi ukuntu nabivuga, kuko iyo ndi kuririmba mba ndi gukurura ubwiza bw'Imana. Haleluya. Nareba ibintu byose tugenda ducamo, nareba intambara zose igenda iturwanirira, noneho naba ndimo kuririmba nkumva Yesu asa nk'aho ari hamwe nanjye ahangaha wumva ndi, nkumva ndanezerewe cyane, nkumva ndishimye, mbuze uko nabivuga, gusa nkabivuga mu buryo bw'indirimbo. Ukabivuga mu buryo bw'indirimbo. Yego. Nahoraga njya kuvuma Amashimwe y'abandi, arebera mu madirishya abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Haleluya. Zaburi ndirimba si iya Dawidi, zaburi ndirimba si iya bene Asafu, nimba mutima ayizanjye. Mfite ubuhamya bwigendera, zaburi ndirimba si iya Dawidi, zaburi ndirimba si iya bene Asafu, nimba mutima ayizanjye. Mfite ubuhamya bwigendera. Tukiri aho, hari ubuhamya bwigendera ufite cyangwa nawe ubwawe uri ubuhamya? Oya, iyo ngiye mu by'ubuhamya numva nafata umwanya munini. Numva nafata umwanya munini kuko yego, nk'uko ubivuze, nanjye ndi ubuhamya bwigendera. Nanjye ndi ubuhamya bwigendera kuko ntabwo umuntu yagera muri kino kigero nta buhamya afite. Twese tuba dufite ubuhamya, ariko haba hari n'ubuhamya nyine buba buri privé, buba buri umuntu bwihariye ku muntu ku giti cye. Nirirwa ndeba muri iyi si yo hanze, nkareba ibintu birimo kuberamo, igihe ndimo gutembera mfashe akanya k'akaruhuko mvuye mu kazi, nkareba abana b'abasore tungana, nkareba abantu beza kundusha, nkabona umwe arimo aranywa itabi, nkabona undi arimo aranywa inzoga, aribyo bituma nkurura ubwiza bw'Imana, nkumva ari nk'ibaye ngombwa yanyegera tukiganirira nyishimwa amaso ku yandi. Ariko kubera ntafite ubwo bushobozi, avuga ati aho nzabikora byo hose mu buryo ubwo aribwo bwose, Uwiteka Imana izabasha kunyuma. Kuko wenda ngiye nko ku buzima bwanjye bwite, hari intambara nyinshi Imana nyine igenda ikurwanirira, ibitero by'abadayimoni babihiga ubuzima bwawe, ibitero by'abadayimoni babihiga ubugingo bwawe, ariko Imana ikakuba hafi kandi ikakurwanirira. Icyo nicyo kintu nyine gituma kimbera imbamutima, nkumva mu buzima bwanjye bwose nabaho nshima Imana. Kandi koko turakwiriye gushima Imana pe, usibye yuko abantu benshi hari ibintu twirengagiza, tukumva yuko nimba itaduhaye akanyama, itaduhaye imiceri, itaduhaye amafiriti nk'uko tuba tuyibisaba, wenda nko ku bantu b'abagabo hari ibintu tuba twifuza ati: "Mana, uzaduha amamodoka meza, Mana, uzaduha amazu y'icyitegererezo." Yego, ibyo ngibyo rero ntabwo wenda aribyo twakagombye kuba dushingiraho tuvuga ko Imana ari nziza, kuko iba ifite byinshi cyane, byinshi byinshi igenda ikora byatuma twebwe ubwacu dufata umwanya tukayishima, tukayishimira. Kuko buriya mu buzima bwanjye n'abantu banzi, ntaba wenda ntabwo navuga ngo nzwi na bose, ntabwo navuga ngo nzwi na bose, ariko aho ndi hose mba ndi mu buzima bwo kuririmba. Aho ndi hose, mu nzira nyuramo, aho mpagarara nyine, mba numva naba mu buzima bwo kuramya no guhimbaza Imana. Bivuge ngo aho ndi hose mba ndirimba, mba ndirimba. Nkavuga ati: "Ese ko hari abantu bagenda nanone baba mu buzima butandukanye?" Kandi koko tuba dufite amashimwe menshi mu mitima yacu. Nkavuga ngo reka mfate umwanya negere abantu batandukanye, dufate akanya turamye Imana. Numvishe mugenzi wanjye ashima, avuga iby'imbaraga zawe, kandi nanjye mfite icyo cyifuzo, oya, sinataha amaramasa. Numvishe mugenzi wanjye ashima, anyibutsa iby'imbaraga zawe, kandi nanjye mfite icyo cyifuzo, ndavuga ati sinataha amaramasa. Mwana we. Numvishe mugenzi wanjye ashima, anyibutsa iby'imbaraga z'Imana. Imana. Ndavuga sinataha ntashimye. Ndavuga sinataha amaramasa. Haleluya. Mana, uratangaje. Sinakure. Sinakurekura erega, sinakurekura, sinakurekura erega, sinakurekura. Ntukarekure Imana yawe. Namenye kuri se w'imigisha, Imana iri muri bihe. Haleluya. Erega sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha, Imana yimura ibihe, erega sinakurekura. Haleluya. Mana ishimwe. Namenye kuri se w'imigisha, Imana yimura ibihe, erega sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha, Mana yimura inzara, erega sinakurekura. Haleluya. Namenye kuri se w'imigisha, Mana yimura ubukene, erega sinakurekura. Oya, sinakurekura. Erega sinakurekura. Haleluya. Mavuta. Nabonye Imana yimura ibihe ku buzima bwawe. Sinakurekura. Hari umuntu wigeze avuga ngo ntabwo ijya Imana ijya ivunja amadolari gusa, ngo ifate amadolari ngo iyavunjemo amanyarwanda. Ntabwo ijya ifata amarope ngo iyavunjemo amanyarwanda gusa. Numva aramfashije, ndavuga ati se twakwize gusenga, twige gusenga kandi twige gusaba Imana. Uzi akantu nahise nigiramo aho ngaho? Ntugasaba Imana ngo iguhe amadolari menshi menshi ngo uyavunje mu ki? Mu manyarwanda. Ahubwo tujye dusaba Imana ngo nimba turi mu bihe by'inzara, ituvunjiremo ibihe byo kurya tugahaga. Nimba turi mu bihe byo kwambara ubusa, ituvunjiremo ibihe byo kwambara tukaberwa. Mu by'ukuri ikintu nigiyemo gikomeye nanone ni uko numvishe yuko Imana itajya ivunja ibyo bihe, ahubwo ifata ibihe ikabivunjamo ibindi bihe. Imana ishimwe, ako kantu karamfashije. Imana ni ukuvunja. Imana ntabwo ari umuvanjayi w'amafaranga. Inavunja Ako n'ibihe. kantu urakumvise? Navunja ibihe. Ifata ibihe ikabivunjamo ibindi bihe. Bitewe n'ibihe wowe waba urimo. Haleluya. Gerageza wowe usaba Imana ikuvunjira ikurikije n'icyo uri kwisaba. Imana ntabwo ari umuvunjayi w'ibihe w'amafaranga. Imana si umuvunjaye Nta biro. w'amarope. Nta forex bureau ntayigira. Nta, oya. Gusa ikintu nabonye cyo, ifata ibihe by'umubabaro Yego arata. ikabihinduramo ibihe Ngo by'umunezero. bya bihe warabihinduye. Bya bihe byari bikomeye warabihinduye, Mana. Haleluya. Nakomeje kukujyana mu ndirimbo ngeze uri kumfasha, ndagira ngo noneho twizamukire mu yindi weho ubwawe iri kugufasha, wumva iyo uyigiyemo ufashwa neza neza neza. Ugwamo neza ukafashwa. Ukumva utakayemo, ndavuga mu mwuka. Ngira indirimbo nyinshi zimfasha, ngira indirimbo nyinshi zimfasha, kuko iyo ubaho mu buzima bwo kuramya no guhimbaza nyine, uba ubasha kubaho nyine. Ntabwo uba ufite ikintu kimwe gusa kikunezeza, ntabwo uba ufite indirimbo imwe ikunezeza, ahubwo aba ari indirimbo nyinshi. Ariko mu kantu numva nakora muri uno mwanya, ndumva navuga ngo buri umwe wese, Haleluya. buri umwe wese, Imana ndumva ishimwe. Twafatanya akantu kavuga ngo imvugo y'Imana, imvugo y'Imana ni ihame, imvugo y'Imana ni ihame. Ako karirimbo nk'iyo ndimo kukaririmba ntuje, ndebeye no ku bihe byanjye by'imyaka yatambutse, imba numva nyine nta Imana itakoze, bikantera gukurura ibihe byiza, nkavuga ngo nibyo itarakora imbere gatoya ndi kureba gutya biraje bitunganye. Ubwo ngiye kuririmba akaririmbo kavuga ngo imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari Data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari, iyo yuguruye nawe ushobora kugara. Imvugo yiwe ni ihame, tegereza umunsi n'isaha. Ubwo ari Data wabivuze, bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye, ntawe ushobora kugara. Reka mbabwire muri bimwe muziho. Sinabonye icyo yavuze gihera. Ibyo bintera gutegereza, ngategereza nkomeye, ko nibyo ntarabona nzabibona. Reka babwire muri bimwe Muri bimwe, Mana. Muri bimwe muziho. Sinabonye icyo yavuze gihera. Ibyo bintera gutegereza, tegereza nkomeye, ko nibyo ntarabona nzabibona. Haleluya! Barishimwe. Imana ishimwe cyane. Amen. Reka mbabwire muri bimwe Muri bimwe. Muri bimwe muziho, sinabonye icyo yavuze gihera. Ibyo bintera gutegereza, Tegereza. ngategereza nkomeye, ko nibyo ntarabona nzabibona. Imvugo yiwe ni ihame. Tegereza umunsi n'isaha, ubwo ari Data wabivuze, bizoshika. Amen. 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 Ehe. Haleluya! Barishimwe. Haleluya! Amen. Nyine ngewe iyo ndi kuririmba, njya nkunda kubura uko navuga Imana. Njya nkunda gusa nyine ijya imbabarira, yishimire, kandi ijya ireba mu mutima wanjye ibone ko mba nyishima. Ijya ireba mu mutima wanjye ko mba nyishima, kuko njya numva bavuga ngo hari abantu babuze ibyishimo mba mfite, kandi koko nkabibona. Nimba umuntu ahura n'ibibazo akavuga ati: "Reka mbe ngiye gufata kamwe kwa kanaka," agahura n'ibibazo runaka, agafata umwanya wo kurwana intambara zo kwirwanirira, akora ibidakorwa, ariko nkareba uburyo Imana igenda imba hafi mu buzima bwanjye bwa buri munsi, ikandwanirira aho rukomeye, nyine mba numva nuzuye ishimwe rikomeye cyane. Mba numva nuzuye ishimwe ntabasha kwihererana. Haleluya! Amen. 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 Tugenda tugana ku musozo. Yego. Akaririmbo kamwe kigeze kamfasha, ngize amahirwe rero mpuye n'umuramyi. Ni akaririmbo kavuga ngo: "Mundeke ndirimbe, nahuye na Mesiya." Urakazi? Ako karirimbo ni akaririmbo keza, ariko buriya nk'uko nafashe umwanya ngo nze turamye, ndumva ako karirimbo twazafata akandi kanya tukakaririmbaho. Ndabona n'igihe gisa nkaho kiri kuducika. Ubwo iyo ugeze aho utakazi, ndakupa kugira ngo nze kubikuramo. Yego. Akandi ugiye gushyiraho ni akahe, duhite tugana ku musozo? Nimwumve mbabwire izina. Nakomeje kugenda mfashwa. Umunyamurenge umwe yaravuze ngo: "Nama mfashwa, nama mfashwa, mbabarira." Nama mfashwa. Nama mfashwa. Yego. Nyemerera ukiriho akaririmbo kamwe kanjana ahantu ugenda ugana ku musozo. Yego. Ahasigaye Imana iduhane umugisha. Ya, murakoze cyane. Ndumva nshaka kuvuga izina rya Yesu, koko izina rya Yesu ubundi ni ryo twaherewe gukirizwamo, niryo twaherewe gukirizwamo. Ndumva nshaka kuvuga izina rya Yesu. Rero karimbo kavuga ngo: "Nimwumve mbabwire iby'izina ryiza, izina ry'Umucunguzi Yesu, n'izina riryoshye riruhura indushyi, rikamara imibabaro yose. Nimwumve mbabwire izina, iry'izina, izina ry'Umucunguzi Yesu, n'izina riryoshye riruhura indushyi, rikamara imibabaro yose. Nimwumve, mwumve mbaganirire iby'izina ryiza, izina ry'Umucunguzi Yesu, n'izina riryoshye riruhura indushyi, rikamara imibabaro yose." Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Ndimo mfashwa.